Sashimwe abadukurikiye kuri Kwizera Yesu TV turasuhuje inshuti zacu aho muri hirya no hino ku isi dukunda guhera kuri Afurika ariko n'abandi bose turabakunda muri Afurika turabasuhuje dusuhuje ab'i Burayi dusuhuje abo muri Canada dusuhuje abo muri Australia dusuhuje abo muri Canada dusuhuje abo muri Amerika turabasuhuje mwese abadukurikiye uyu mwanya tugiye kugira ibihe byiza tugiye kwinjira mu ijambo ry'Imana tugiye gufatanya namwe umunezero uva ku Mana tubifurije imigisha iva ku Mana kandi ni ukuri Imana ibiteho turabizi ko turimo guca mu minsi igoye kubera icyorezo cya COVID-19 ariko muhore dufite Imana ntimuko ku mutima ntimucike intege dufite Imana kandi Imana yacu ntabwo isinziriye tuzatabarwa tugiye gutabarwa ndetse bamwe bari gutabarwa turi gutabarwa Imana yacu ntabwo yicaye ubwo tugiye kumva ijambo ry'Imana tugiye kugira ibihe byiza reka tubanze dusenga Imana kugira ngo Imana ituyobore muri gahunda yose y'ijambo ryayo Mwami Imana yacu turagushimye turagushima uyu mwanya mwiza wongeye kuduha aho kuganira na bene data ku ijambo ryawe iyo ni umwanya twubaha ni umwanya ukomeye ni umwanya w'igiciro ni umwanya ukomeye kubera ko ijambo ryawe rirakomeye ijambo ryawe ni ryo kubahwa ijambo ryawe ni ubutunzi bwinshi ijambo ryawe ni ibyo kurya ijambo ryawe ni ryo ridutunga niyo mpamvu rigomba kuba muri twebwe rigwiriye turagushima rero uburyo bwiza washyizeho kugira ngo tujye tubasha kurivugaho tujye tubasha kurisangira na bene data iyi ni gahunda washyizeho kandi gahunda yo gushimwa kubera ko uri Imana itabura kwigira turi mu bihe bigoye koko ariko ntabwo ijambo ryawe ryahagarara kuvugwa nta nubwo ryahagarara kugera ku barikeneye kubera ko ijambo ryawe turakeneye kandi nawe ubiriye ko turikeneye kandi ntabwo rijya rimanukira ubusa turagushima rero uyu mwanya mwiza ubutanze kugira ngo turiganeho na bene data Mana dusabye umugisha kubatwumva dusabye umugisha no kuri twebwe tuvuga twese mwami uduha umugisha urakoze rero turagutumiye muri iki cyicaro uzubane natwe abari buvuga byo usobanura ijambo ryawe Imana kuko ijambo ryawe niko kuri usobanurira abantu iby'ukuri kugira ngo bakugenderemo kubera gukuri kurabatura urakoze rero Mana twebwe duciye bugufi nk'ibikoresho byawe wowe uzi uvuge kandi ushyirwe hejuru igihe cyose byose tubisabye mu izina rya Yesu amen urakoze cyane gusenga amina kuko tubabwiye mu kanya tugiye kumva ijambo ry'Imana tugiye kureba hano muri Luka ibice 9 bisobanura aho ngaho nyine twateguye hanyuma twumve icyo Imana ishaka kuvuga uyu mwanya ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka igice cya 9 duhere ku murongo wa 18 tugeze ku murongo wa 22 reka tuwasome mu izina rya Yesu Petero ahamya yuko Yesu ari Kristo nuko ubwo yasengaga yiherereye abigishwa be bari kumwe nawe arabaza ati mbese abantu bagira ngo ndinde baramusubiza bati bamwe bagira ngo uri Yohana umubatiza ariko abandi ngo uri Eliya abandi bakagira ngo uri umwe mu bahanuzi ba kera wazutse arabaza ati ariko mwebwe ho mugira ngo ndinde Petero aramusubiza ati uri Kristo w'Imana arabihanangiriza arabategeka ngo batagira undi babibwira ati umwana w'umuntu akwiye kubabazwa uburyo bwinshi akazangwa n'abakuru n'abatambyi bakuru n'abanditsi akicwa akazurwa ku munsi wa gatatu amen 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 urakoze cyane gusoma ijambo ry'Imana okay ayo magambo dusomewe ni amagambo makeya ariko ni amagambo afite imbaraga nyinshi cyangwa afite agaciro cyane kuko ni amagambo andeba cyane nawe akureba cyane kuko atuma tumenya Yesu uwo ari we kuko ibyo twakora byose tutazi Yesu ntacyo byatanga nubwo wakumva ufite akantu k'umunezero cyangwa ufite agahenge ariko udafite Yesu utazi Yesu uba wahushije niyo mpamvu rero iri jambo ni ijambo rituganisha kumenya Yesu ninde
tukamenya agaciro ke tukamenya icyo tumariye bityo ibyo twubaka byose tukabyubakira kuri Yesu amina Yesu akaba umusingi Yesu akaba fondation kuko iyo wubatse inzu ku musenyi ntabwo icyo no kubaka inzu rutari amina kandi rutari ni Yesu amina aha rero Yesu tubonye ko yari mu gusenga ariko wenyine nuko none abigishwa be bari kumwe nawe bari mu masengesho ubwo bari mu masengesho buryo masengesho habwirwa byinshi amina hari amagambo hari icyo Imana yakubwira uri mu masengesho itakubwira uri hanze hari icyo Imana yakubwira uri mu masengesho itakubwira uri mu isoko hari icyo Imana itakubwira uri mu rusaku rw'abantu ahubwo ikakikubwira ari uko uri mu masengesho mu masengesho Imana ivugiramo ibintu ibintu itavugira hari wo hose niyo mpamvu dukwiye kujya dusenga ariho Yesu iri kumwe n'abigishwa be basenga noneho kubera ko iri kumwe n'abantu nyine basenga nabo ugiye umuntu mwasenganye muba mwasabanye muba mwavuganye byinshi yewe n'ibyifuzo umuntu aba afite akenshi umuntu aba yabibwiye n'uwo basengana yenda bote mfite icyifuzo mfashe gusenga mu by'ukuri umuntu waturangira ngo musengane aba ari nkora mutima yawe cyane kuko ni umumashini utambutsa ababyumva uri kumubwira ubuzima bwawe ubuzima bwawe utabwira abandi ntacyo baba biteguye kumuhisha urebye muri rusange aba ari umuntu mbese wizeye umuntu wa confiance uro Yesu ari mu masengesho yumvise yaganira n'abigishwa be kuko iki kibazo yabajije abigishwa be ucyumvise neza ni ijambo umuntu abwira umuntu cyangwa se wabwira umuntu wumvise ari ukuntu umukunze cyangwa se umwiyumvisemo cyane ntabwo ijambo babwira umuntu uwo ari we wese uri gutambuka nubwo batari abantu twasenganye mu by'ukuri ndumva ari ibyo kubabaza mbese mwagiranye ibihe byiza gusenga n'umuntu mukagirana ibihe byiza hari ibyo wumva wavuze mbese ukumva wamubaza nk'ikintu kuba wamubwira ikintu kuko mwasenganye urumva muba mwahuje ubuzima haba hari byinshi muhuriyeho mbese ubusabane bari bwose noneho Yesu yitegereje abigishwa bavuga ati abantu ndumva tuba bishimiye rwose kurushaho reka mbabaze icyababaza akabazo yarabishimiye cyane nawe ati mbese abantu bagira ngo ndinde none ikibazo gikomeye tugeza kuba bari kumwe n'umuntu umumaranye igihe ukumva umuntu ari gushaka kumenya icyo umutekerezaho kuko nubwo Yesu yaciye hirya ariko yashakaga ko mu by'ukuri nabo baza kuvuga uwo ari we ariko Yesu nyine akoresha ubwenge yihereye ku bantu abantu ni ukuvuga ngo abantu iyo mwumva mwe muvugana n'abantu hirya no hino mwebwe mwarobanye n'abantu mu nyanja mwebwe mufite abantu mwari muturanye byose mwagendaga munyumva n'ubu ngubu wenda iyo ndi kumwe n'abantu nigisha hari ibyo mwumva abantu bajujura yenda bavuga kuko yenda ntibatuma mbyumva bavuga yenda banyihishe ngo ntabyumva ariko nkamwe mujya mubasha kumva abantu bavuga mwumva bavuga ko ndinde ikibazo gikomeye ni ikibazo kandi mbese Yesu afite ukuntu ashotora umuntu ashaka kumuvana mu ijambo cyangwa se ashaka kukumenya cyangwa kugira ibyo akumenyesha hari ukuntu nyine akoresha ubwenge aca kure nuko baramusubiza rero urumva abigishwa ba Yesu rero ahangaha ukuntu bashubije hano bashubije
habana nk'abana bo mashuri matoya babandi bavuga yenda batana tekereje cyane ariko zo bakora abaswa ahubwo uko bashubije babaye havugira cyane n'icyase umuntu avuga no ndavuga bo baramusubiza bati bamwe bagira ngo uri Yohana umubatiza rubango Yesu aba yumvise ko bamwe mu bantu bandi batarawe bigishwa bavuga ko Yesu yaba Yohana umubatiza ngo ariko ubwo ni abandi ubwo nyine bavuze gutyo abandi bavuga bati abandi bavuga ngo uri Eliya abandi bakagira ngo uri umwe mu bahanuzi ba kera bazutse ariko ubundi abo bose bavuzwe hano ari Yohana umubatiza ari Eliya n'abo bahanuzi ba kera nyine bavuga ko ngo bashobora kuba ari umwe muri abo bahanuzi ba kera bazutse bavuze abantu batakiriho noneho muri rusange urumva ko bashaka kuvuga ngo Yesu rero uko twumva bavuga bavuga ko uri muri abo ngabo bapfuye wagarutse wihinduye mbese wazanye indi sura ariko ari Yohana umubatiza wagarutse cyangwa se ari Eliya wagarutse cyangwa se undi mu bahanuzi batazi uwo ari we ariko w'umuhanuzi wagarutse urumva ko bavuze ibyiciro bitatu by'abantu cyangwa se abantu bavuga ko Yesu yaba ari muri kimwe muri ibyo byiciro hari Yohana umubatiza hakaba na Eliya hakaba n'abahanuzi ba kera ubundi Yohana umubatiza na Eliya akenshi abantu hari abo bavuga ko Yohana ari Eliya wari wagarutse kandi Eliya nawe ni umwe mu bahanuzi ba kera byanze bikunze urumva biri kugusha ku muhanuzi urumva ko muri rusange abantu bavuga ko Yesu ari umuhanuzi bavuga ko ari umuhanuzi uyoberanije mbese waje yigize ukundi ariko ari umuhanuzi nyine wagarutse urumva ikibazo rero Yesu yagihereye ku bandi bantu ariko noneho amaze kumva ibyo bavuga mbese nuko abantu bavuga abantu bavuga ko naba ndi Yohana abandi bakavuga ko naba ndi Eliya abandi bakavuga ko naba ndi umwe mu bahanuzi ba kera wagarutse noneho rero mwebwe urumva nyine Yesu ni umwigisha abantu koko nuko bavuze ko n'abandi Yohana bagarutse bavuze ko n'abandi Eliya cyangwa se undi muhanuzi wa kera ariko noneho mwebwe tubahane iminsi yose niba abantu koko bahuzagurika gutyo none mwebwe ndashaka kumenya niba mwese icyo mwaba murusha abo ngabo kuko abandi bamwe nyine niba bagita Yohana abandi bakanyita Eliya abandi bakita umuhanuzi umwe mu bahanuzi ba kera bagarutse noneho ndashaka kumenya mwebwe tubana umunsi ku wundi mwebwe tuba turi kumwe igihe cyose mwebwe nigisha munyumva mwebwe mbwira amabanga y'imana mwebwe mubona hari ibitangaza mwebwe mwagumye kuba munzi kurusha abandi bose mwebwe muzaho nabakuye mwebwe mufite ubuhamya bw'ukuntu mpindura umutima w'umuntu wari umurobyi w'umunyabyaha akaba umurobyi w'abantu mwebwe muzi ukuntu nkunda abantu mwebwe muzi ukuntu mfite ijambo ry'ukuri ijambo ry'imana muri jye mwebwe muzi ukuntu hari igihe nkora nk'imana kuko Yesu nubwo bamubonaga nk'umuntu ariko abigishwa hari igihe babonaga akoze ikintu nk'imana nk'uko imana yagikora noneho mwebwe muzi ibyo byose twe tuvuze bikeya hari byinshi abigishwa ba Yesu bari bazi tutavuze twebwe kuko tunahari mwebwe noneho munyita ndi urumva ikibazo kivuye ku bantu kije kuri mwe ku bigishwa yego
va ku giti ubundi Yesu naha yashakaga mwebwe wowe mugira ngo ndinde mwebwe munyita ndi uyu munsi yo turikwiga ijambo umutwe waryo natekereje ngo nawise ngo wowe umwita nde wowe urikumva ijambo ry'Imana Yesu umwita nde kuko aba bavugaga Yohana hari ukuntu bari bazi Yohana Yohana yari umuhanuzi nawe uba mu butayu wambara imyenda y'impu utunzwe n'ibyo kurya by'iyo mu ishyamba nyine nta nawe yatanuye na Eliya kuko na Eliya yameze nawe nk'uko koko n'abahanuzi bari bameze kimwe urumva none Yesu ahangaha arashaka ko abigishwa be mu by'ukuri bavuga uwo ari we ngo yumve ko baba bamuzi igihe cyose babaniye Yesu yumve ko baba bamuzi uyu munsi rero Yesu yakudutumyeho Yesu abantu baramuvuga Yesu isi yose imuvugaho Yesu abantu bavuga ibitangaza yakoze n'uyu munsi kandi agikora Yesu bavuga ko ari we wapfiriye abantu kugira ngo umwizera wese abone agakiza Yesu niwe Bibiliya yose ishingiyeho Yesu uhereye mu itangiriro kugeza mu byahishuwe niwe uvugwa Yesu yavuzwe mbere y'uko aza uhereye mu itangiriro buriya bavugaga Yesu kugeza aje urumva isano rya cyane ryose ubwo ryavugaga Yesu buriya niwe uvugwa ahanini uteze abatwa bakumva ari we uvugwa noneho Yesu rero yiziye ubwe noneho avuga ibyo agomba kuvuga nyine arigisha akora byose agomba gukora arabirangiza isezerano rishya ngo rirandikwa ariko hiyongeraho nanone ibyo intumwa zanditse amaze gusubira mu ijuru nabyo byose urumva ni Yesu n'ubundi ugarukwaho urumva Yesu niwe mutima w'ijambo ry'Imana Yesu niwe mutima wa Bibiliya twe rero turi mu gihe Bibiliya yamaze kwandikwa yarangije kwagumye kuba tuzi Yesu kurusha abatubanjirije ko tuzi Yesu bamuvuga mbere y'uko aza tuzi Yesu ari kwivugira uwo ari we tuzi Yesu avugwa n'abigishwa be Yesu yamaze gusubira mu ijuru tuzi Yesu Yesu wo muri Bibiliya yose twagumye kuba tumuzi uyu munsi rero iri jambo impamvu ryamanutse mwene data ushobora kuba ugeze ahantu wibaza utari ko Yesu bambwiye koko niwe cyangwa si we nkurikije ubuzima ndi gucamo uyu munsi nibyo koko Yesu niwe numvise Yesu niwe koko uvugwa ahangaha Yesu ashobora kuba yabonye ko hari abantu batangiye gushidikanya ku bushobozi bwe kuko Yesu uko umufashe niko akumerera Yesu uko umwise niko aba Yesu yumugize umunyembaraga abonye umunyembaraga Yesu umufashe nk'umwiga ntege nkeya abaho umwiga ntege nkeya nubwo azifite bwose Yesu uko umufashe niko umubona Yesu ugomba kumumenya mu gaciro ke Yesu ugomba kumumenya nk'uko ari n'ubunini bwe n'imbaraga ze Yesu ugomba kumumenya nk'Imana Yesu ugomba kumumenya nk'ushobora byose Yesu ugomba kumumenya nk'uwakurinda COVID-19 Yesu ugomba kumumenya nk'uwayigukiza wayanduye Yesu ugomba kumumenya nk'uwaguha ibyo kurya muri iki gihe cyaguma mu rugo Yesu ugomba kumumenya nk'uwagutabara uhuye n'akaga Yesu ukwiye kumumenya nk'Imana ishobora byose Yesu ukwiye kumumenya nk'uwagukijije urupfu rw'iteka ryose Yesu ukwiye kumumenya nk'Imana ariko Yesu aravuga ati ariko mwebwe mugira ngo ndinde umwigishwa wa Yesu rero harimo umwe witwa Petero yakunda gufata iya mbere ubundi mu bintu hafi byose umuco yari afite niko yarateye ntabwo abantu bateye ariko aha ngaha aha ndabona bimuhiriye kuko none ntaje gucuga utwi k'umuntu ariko aje avuga ati uri Kristo w'Imana uri Kristo w'Imana yari yarakwishuriwe uri Kristo w'Imana yari yaramumenye
aha dusoma yuko Yesu amubwiye ati ntabwo ari amaraso n'umubiri bikubwiye ahubwo ni Imana Data ubwayo uyishuriye kuko ijambo uvuze ntabwo ari ijambo ryava mu bwenge bw'umuntu bisanzwe hari inspiration ni Imana ikuvugiye ni Imana iguhaye burya hari igihe n'ubu tuvuga ijambo ry'Imana gutya hari igihe uvuga ijambo ry'Imana ukaba uri gusoma ijambo ry'Imana ukavuga kubyumva ariko burya mujye mutega amatwi hari ibyo Imana ishobora kunyuzamo nawe ubwawe bikakubera bishyashya bigatambuka bikagera ku muntu wumva ijambo ry'Imana nawe ubwawe uvuga ijambo ry'Imana bigutunguye icyo inspiration ni ukuvuga ngo hari ibyo Imana ishobora kunyuzamo nonaha ntanateguye hari ibyo Imana inyuzamo nonaha ishobora kukubwira wowe kuko ndikuvugana n'umuntu ntazi wowe mwene Data ndikuvugana nawe nubwo ntakuruzi ariko nzi ko uhari ariko Imana yo itegurira ijambo iri nziza ko nzarivuga rikakuzaho ushobora kuri gushidikanya kuri Yesu uyu munsi bihinduke wishidikanya kuri Yesu waba utazi Yesu uko yitwa waba utazi mbese isura ya Yesu kuri wowe uyu munsi ni iyihe ese Yesu ni umunyembaraga mu buzima bwawe uyu munsi urumva Yesu hari icyo yagufasha ese urumva Yesu akigukunze kuko hari igihe wigeze kumva gukunda cyane ariko uyu munsi ushobora kuwumva asa nk'aho yakuretse ntabwo yakuretse kuko Yesu uko yahoze ejo n'uyu munsi niko ari kandi ko azaho iteka ryose Yesu rero ntajya ahinduka uko waba wamumenye cya gihe ari umunyembaraga n'ubu ni umunyembaraga uko wamumenye cya gihe agukunda cyane n'ubu aracyagukunda cyane uko wamumenye cya gihe nk'imana n'ubu ni imana nyine uko wamumenye cya gihe nk'umunyembaraga n'ubu ni umunyembaraga uko Yesu wamumenye cya gihe ugikizwa n'ubu niko ameze ntabwo Yesu yahindutse Petero yuzuye umwuka w'Imana aravuga ati uri Kristo w'Imana ntabwo twasomye yenda aho basobanura cyane uko byageze hano ariko ahangaha Yesu yavuze ati kuva rero umpamije gutyo kuva uhamije ko ndi Kristo w'Imana nanjye kuri wowe niho nzubaka itorero ryanjye ni ukuvuga ngo yuhamije Yesu yuvuze Yesu uwo ari we iyo umuvuze uko ari uko gukomera kuko akuvuga iyo Yesu umuvuze nk'uko ameze nyine hari icyo gusezeranya iyo Yesu umuhamije mu bandi hari isezerano aguha iyo Yesu umuhamije hari icyo bitaga ku bugingo bwawe no ku buzima bwawe iyo Yesu umuvuze bikubera nk'uko umuvuze uyu munsi uvuge Yesu nk'Imana uvuge Yesu nk'umunyembaraga uvuge Yesu nk'ugukunda cyane uvuge Yesu nk'uwagutabara mu bibazo urimo uvuge Yesu nk'uwaguha ibyo kurya muri iki gihe cyaguma mu rugo uvuge Yesu nk'uwakurinda abanzi bawe uvuge Yesu nk'utakamera kugwa muri iki gihe cya COVID-19 uvuge Yesu nk'urinze ubugingo bwawe uvuge Yesu nk'urinze ubuzima bwawe uvuge Yesu nk'ugiye kuguha akazi uvuge Yesu nk'ugiye kugukiza uburwayi ufite uvuge Yesu nk'ugiye kugushyira abana bawe mu ishuri bari babuze minerivare uvuge Yesu nk'ugiye kukwambika uvuge Yesu nk'ugiye kuguha inzu uvuge Yesu nk'ugiye kuguha imodoka uvuge Yesu nk'ugiye kukugira umuntu ukomeye uvuge Yesu nk'ugiye kuzamura ubuzima bwawe ntukomeze kuba uko wari umeze uvuge Yesu nk'ugiye kugukomeza mu batakwemeraga uvuge Yesu nk'ugiye kwemeza abantu uri we noneho uvuge Yesu uko umuvuga niko akubera Petero ati uri Kristo w'Imana arabihanangiriza arabategeka ati arabategeka ngo batagira undi babibwira ati umwana w'umuntu akwiriye kubabazwa uburyo bwinshi akazangwa n'abakuru n'abatambyi bakuru n'abanditsi akicwa akazurwa ku munsi wa gatatu bene Data tuvuge Yesu uko ari tumuvuge ubunini bwe tuvuge uburebure bwe tuvuge gukomera kwe tuvuge urukundo rwe tuvuge ubutabazi bwe ku buzima bwacu no ku bugingo bwacu tuvuge Yesu mu bamuzi n'abatamuzi
wivuga ngo abantu bavuga Yesu gutya wowe umuvuga ute Yesu muzu ute uyu munsi Yesu yaduhaye ijambo tukubwire ngo wowe umwitande wowe uzi ko Yesu ari nde wowe umwemera nkande wowe ubona ubushobozi bwo bungana gute wowe ubona urukundo rwe rungana gute Yesu mbese wemera ko ari Imana yahinduye umuntu mbese wemera ko Yesu ahubwo arimo kuvugana nawe mu ijambo rye anyuze mu ijambo rye mbese wemera ko Yesu azi ibyawe uko umuvuga niko akubera reka nangira icyo mvuga iri jambo ndarikunze ni ijambo ryiza yabajije abigishwa be ngo abantu bavuga gute bavuga ko ndinde ariko mu by'ukuri yashaka kubaza ngo umwembisi aha rero byatumye ntekereza ndavuga mu by'ukuri urabona bari abigishwa be bagendana nawe mu murimo rwose pe hakaba n'abandi bantu ku ruhande aba bakurikiraga cyangwa se bategaga amatwi n'ibiki byose bari mu byiciro bibiri mu gihe cya none mbo narabiromaritse muri iyi minsi abantu bavuga byinshi ku murimo w'imana abantu bavuga byinshi ku bakozi b'imana ariko natekereje ndaba mu by'ukuri umurimo w'imana ugomba gukorwa ubutumwa bugomba kuvugwa no muri ibihe byaguma mu rugo ubutumwa bugomba kuvugwa kandi n'abantu bakabukurikira kuko social media yaragikemuye ariko noneho icyo nshaka kuvuga ni uko hadutse umwuka mu bantu umwuka wo gupinga bavuga butumwa umwuka wo gupinga abakozi b'imana kubavuga nabi kubatesha agaciro kwerekana ko ibintu barimo ari inyungu zabo gusa nyamara bakirengagiza ko uyu murimo Yesu yawusigiye abigishwa avuga ati mugende mu mahanga yose muvuge ubutumwa bwiza noneho byanteye nanjye kwibaza ndavuga nti mu by'ukuri niba abantu bavuga abakozi b'imana kwenda ibyo bavuga atari byo cyangwa se ko batabihagazemo neza noneho ijambo ry'imana ryabaza ati se mwebwe umva ko mwebwe bose pe muri gukritika abakozi b'imana ntimushaka kubumva muri kuvuga ko abantu bose ngo bigize ngo bavuga butumwa abantu bose ngo bagiye kuri social media ngo abantu bose ngo bafunguye channel ngo ibi ntabwo ari byo ngo ni ubucuruzi none rero kanange mbibariza ikibazo none se mwebwe mubikora mute none se Yesu ari kubaza ati ko bariya se wenda mubakritika wowe bariya se ko mudashaka kubumva bavuga bariya se ko mudakeneye kumva inyigisho batanga bariya se ko mubapinze mubashyize ku ruhande mwebwe se ufashe izihe ngamba ni uko Imana iri kubaza wowe se uhagaze mu wuhe mwanya wowe se uhagaze muri uruhe ruhande wowe se uri kuvuga ubutumwa bwiza gute wowe se uri gukora ibyo Yesu yasize avuze gute aho umurimo wawe ntiwaba ari uwo gukritika gusa ntabwo byaba ari byo kuko Yesu ntabwo yakubona neza niba ubona se ko hari ababikora nabi wowe ubikora neza gute Yesu ari kubaza ngo wowe se ku ruhande rwa wowe n'umutima wawe bimeze gute wowe uri gukora iki niba se bari ubagaya wowe uri gukora iki ngo gushime niko Yesu ari kukubaza Imana idufashe Imana itugire neza ngo bariya ngo ni gutya ngo bariya ni gutya wowe icyo kibazo ni wowe ubazwa kuko Yesu yaravuze ati abantu banyitane bamwe bati uri Yohana umubatiza abandi bati uri Eliya ati mwebwe noneho nanjye nkabaza abantu se niba mudashaka kwemera ubutumwa bwiza abakozi b'Imana bavuga mwebwe muri kuvuga gute Imana idufashe kubera ko ibyo bintu impamvu mbivuga ni uko byaranambabaje kuko satani ni umugome satani ashaka kwerekana ko nta murimo w'imana ukiriho nta butumwa bukivugwa nta mukozi w'imana ukiriho nta muvuga butumwa ukiriho nibyo ngibyo ari gushyira mu mitima y'abantu ariko ijambo ribajeho ngo none niba mubona ibintu gutyo se mwebwe ribagarutse Yesu ari kubabaza ngo mwebwe bimeze gute muri gukora iki mwebwe Imana idusobanurire buri wese agira uko ahagarara mu murimo w'Imana buri wese agira uko akora umurimo w'Imana buri wese agira uko ahamya Yesu buri wese agira uko amuvuga buri wese agira umurongo ahagararamo kandi Yesu ashaka kuko Yesu ari kuvuga ati niba muri kuvuga ngo bavuga gutya mwebwe wowe nanjye ari kumbaza wowe
wowe noneho ubikora gute wowe unyitande wowe ufashe izihe ngamba wowe uzakora iki wowe uhisemo gute wowe urahagarara gute urakora ute ariko twebwe dukomeje kuvuga ijambo ry'Imana twebwe dukomeje umurimo dukomeje umuhungu wo guhamya Yesu ntabwo tuzabireka bene data muri iyi nzira tuyigumemo kubera ko Yesu ni Imana arakomeye afite ubutware bwose yarabivuze ati nahawe ubutware bwose mu isi no mu ijuru nuko mugende mubwire amahanga yose ubutumwa bwiza kandi dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi amen amen Petro yaravuze ati uri Kristo w'Imana amina natwe kuri Kwizera Yesu TV turamuje ko Yesu ari Imana amina niko tumuzi Yesu ni Imana turabihamije mu izina rya Yesu amina reka dusenge Imana Mana turagushima kubwo ijambo ryiza utubwiye ni ijambo rikomeye Yesu uri Kristo w'Imana Yesu urakomeye Yesu uri hejuru ya byose bera hose icyarimwe uri Imana ikora ibitangaza uko wari uri ni kuri uri Imana idahinduka uri itangira ukaba n'iherezo urarufa ukaba Omega Yesu uri hejuru ya byose izina ryawe rirakomeye izina ryawe ni umunara muremure duhungiramo tugakira mu izina ryawe Yesu ibintu biremera mu izina ryawe Yesu harimo uburinzi mu izina ryawe Yesu bitangaza birakoreka mu izina ryawe Yesu abarwayi barakira mu izina ryawe Yesu intumyi zirahumuka mu izina ryawe Yesu ibirema birahaguruka mu izina ryawe Yesu biragi biravuga mu izina ryawe Yesu ingumba zirabyara mu izina ryawe Yesu harimo byose harimo ubutunzi bukomeye iryo zina twararihawe iryo zina turaryamamaza izina ryawe Yesu tuzarivuga neza kuko twararibonye twabonye gukora kwawe twarakubonye Yesu twarakubonye bihe bitandukanye twarakubonye watubereye Imana natwe tuzahora tuvuga ineza yawe ibihe bidashira urakoze kubwo ijambo ryiza rero utubwiye ngahorisha n'imizima imitima ya benshi kandi icyo gikomeze kuba icyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen Yesu abahe bikinshi bene data amen mu izina rya Yesu amen amen.